Isengesho ry'umunsi. Uwiteka, ndagukeneye, umutima wanjye urakwifuza. Ngwino umfate ukuboko, Mwami, unkomereze amaboko, Mwami. Umutima wanjye unyotewe ibikari byawe, ndifuza ko ari wowe ukwiriye mu buzima bwanjye bwose. Uwiteka, ngwino aho ndi, ukora ibitangaza. Niringiye wowe ushobora byose, niringiye wowe uriho. Ngaho ngwino, Mwami, ngwino mu buzima bwanjye, uhindure ibyanze guhinduka. Ngwino mu buzima bwanjye, ukore byose binaniye, wa Mwami we. Ndakwiringiye, Mucunguzi, ndakwiringiye, Mukiza mwiza. Erega ni wowe mucyo mu mwijima, erega ni wowe mahoro mu makuba, erega ni wowe byiringiro mu buzima. Ngwino aho ndi, Kirisito, ngwino aho ndi, Mwami mwiza, ngwino aho ngendera, ngwino aho nicaye, ngwino aho ndi, Kirisito. Reka imbabazi zawe, reka gukora kwawe mu izina rya Yesu Kirisito. Reka uyu munsi, reka, Mwami mwiza, gukora kwawe kugaragare, mbaraga zawe. Reka ijuru rize aho ndi, reka ijuru rize aho ndi, in the name of Jesus. Reka, Kirisito, ubushobozi bwawe bugaragare, kuko uri Imana ishoboye, uri Imana ifite imbaraga, uri Imana idahinduka. Haleluya, haleluya, haleluya! Ndabona ijuru rifunguka, ndabona inzira zawe zibonetse, ndabona gukora kwawe kuje aho ndi, ndabona ineza yawe ije aho ndi, ndabona, Kirisito, akanwa kanjye ukaremye mu mashimwe. Uwiteka, uhimbazwe. Dopi ela stako elavo, uhimbazwe, Mukiza mwiza, kuko utubereye ibyiringiro. Dore amahoro aragwiriye, amakuba arahunze, ibyago bishizeho. Tugiye kuririmba, akanwa kacu karemyemo amashimwe. Haleluya, haleluya! Shimwa, Mukiza, shimwa, Mana yo kwizerwa, shimwa, Mana ikora ibitangaza. Haleluya, Mwami Yesu. Uwiteka, ushyirwe hejuru, kuko inzira zawe zibaye iz'umugisha, inzira zawe zibaye iz'amahoro. Hahimbazwe Kirisito umanukiye gufata amaboko abamwiringiye. Uhimbazwe, Yesu, uhimbazwe, Mwami, uhimbazwe, Kirisito, uhimbazwe, igitare cy'amahanga, Umwami wo kwizerwa, umunyakuri uri hejuru ya byose, Umwami uhambaye, umujyanama. Aleluya! Emmanuel, Imana iri kumwe natwe, nyir'ubushobozi bwose, turakwiringiye, turakwiringiye. Twakiriye inzira zawe, twakiriye kubohorwa nawe. Uhimbazwe, Kirisito. Ibihome birasenyutse, Yeriko ivanyweho, turambutse, Kirisito, kuko twambukijwe nawe. Unyujije kugira neza kwawe imbere y'amaso yacu. Reka kugira neza kwawe, Mwami, gukomeze gukayangana mu buzima bwacu. Reka ubwiza bwawe, reka imbaraga zawe, reka ubushobozi bwawe, reka ahatari amahoro humvikana amahoro. Uhimbazwe, uhimbazwe, Mukiza Yesu, uhimbazwe, Umukiza w'abari mu Yesu, uhimbazwe, ibyiringiro bidakoze isoni, uhimbazwe. Haleluya, haleluya! Ushime ko weyuye igicu, ushime ko ukinguye amarembo, ushime ko ugeze iwacu, ushime ko ukoze ibitangaza, ushime ko uremye ibitari biriho, ushime ko hari amarira ahindutse umunezero, ahari ukuganya hahindutse umunezero, ahari amarira hahindutse umunezero, ahari ugusuza umutima hahindutse umunezero, ahari kwibaza ngo bigenda bizagenda gute, inzira zirabonetse. Uta alo pela fosti eno, utubereye inzira, utubereye umugisha, utubereye amarembo, utubereye ibyiringiro. Uhimbazwe, uhimbazwe, Mukiza mwiza, uhimbazwe, wa Mwami we, uhimbazwe, wa Mwami we. Uri Imana ikomeye, uri Imana yo kwizerwa. Turavuga kugira neza kwawe, twaciye inzira zawe, twaciye, Mwami mwiza, umugisha wawe, kuko. Nuko Uwiteka tukugireho umugisha, ukabumvishe gusenga kwacu mu izina rya Yesu Kirisito, amen.